Umushu. Akira. Bita umushu. Yego sha. Umushu. Elisa, ngwino nkwereke, reka ngwino nkwereke. Ntabwo uraheka. Bangahe? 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 Umushu. Umushu. Ni wowe. Nasa neza. Reka, bangahe? Habiri. Arabanza nde? Wowe ntacyo. Guheka se? Byamwa batatu. Aheka abantu batatu arabaheka. Reka, bangahe? Batatu. Urabaheka. Twagiye. Nari. Rimwe. Kabiri. Batatu. N'undi arajya hehe? Twagiye. Kaka kagira n'imbaraga gamani. Kaka kagira n'imbaraga. Wowe nyine izi mbaraga nzigura kuri Mutabazi i Rwamagana. Ni bwoko ki uwo muntu? Ni bwoko ki se? Ni muganga, urumva, uherereye i Rwamagana. Muganga uvura ibikize. Avura, urumva, muganga avuna ibintu byose, atanga urubyaro, atanga ubutunzi, agaruza ibyibwe. Uwagiye gusambana agaca inyuma umugore we, aramufata. Reka da. Akamugaragaza, akamushyira ku karubanda. Izi mbaraga zikora he wowe? Njyewe nzikura kuri muganga Cyangwa uri umuzimu. Mutabazi. Niba ziguhaye se? Cyangwa uri Abantu umuzimu. bangahe? Njyewe ndabaheka se. Reka da. Yamenga da. Akantu. Ahantu dore ni Nyamirambo. Duhereye Nyamirambo. Jya mu muhanda. Injira mu muhanda. Telefone yanjye ku Injira mu muhanda komanyako. Komavuze. Nta kibazo, tugende. Injira mu muhanda. Tugende, nta kibazo. Hara hirya tugende. Ntabwo aca murabyibushye, ntabwo mucamo. Tuzamure. Reka turekere aha ngaha, turebe. Murekera murekera. Reka turekere aha ngaha ukigira tuzamuke. Cameraman. Yego. Ngwino inyuma yanjye. Ngenda hari. Ujye ukingura ushyiremo purake z'abantu. Oya. Ushyiremo purake z'abantu. Aha duherereye ni hoteli nziza cyane. Yego, duhere muri hoteli. Turi ryose. Turi bangahe? Imbaraga ngo zane. Za muganga Mutabazi. Kandi uri umutinganyi. Uri umutinganyi. Gasaba imbwa Naramusamye. kandi n'Imana. Wabibonye? Usibye. Yamenga da. Karasimbye kakantu. Ariko ni umuzimu. Ni abazimu. Kagurika inkoko. Abo ni abazimu. Karakomedo. Ni ikizimu nda. Ariko uyu muganga arakaze. Reba do. Avura n'abazimu. Muganga Mutabazi Rwamagana. Bwashyira hasi kavura umuheto. Nta kintu adakora. Shyira abantu bose hambere. Shyira hasi abantu abantu. Kavura umuheto. Shyira hasi. Wa musazi. Imana, reka reka reka. Shyira hasi wa musazi. Shyira hasi rero. Shitani. Shyira hasi. Abonye. Akoze ibi. Abonye. Ibi ni. Abonye. Simbiza. Si ya. Reka nkubwire. Umva, bana bya kamera byawe. Gatsindwa n'Imana. Kareshya nk'impyiko yanjye kaka. Uri umutinganyi. Gatinga imbwa katsindwa n'Imana. Ngaho. Ngaho akoze ibi ni. Ibi akoze. Aruriye. Wa muganga afite imbaraga, wa mugani. Wa muganga afite imbaraga. Wa muganga afite imbaraga. Ujya he? Jya no ku mashanyarazi. Kandi uri kuri hoteli nziza. Mambuze gatsi tu. Iyo hoteli nziza uriho Uri kuri kwa Elisa hoteli? Nyamirambo koko. Uri kuri hoteli none. Hoteli nziza. Ay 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 ay. Kataza gutarwa kagahita gapfa. Reka mberekane hose. Kataza gutaruka. Ibi ni iki? Yes. Bamukubaza umva. Siya. Bamukubaza mwana sigaho. Akoze ibi ni iki? Zirimo yozamuka. Ibi ni iki bakabyara? Za muganga Mutabazi. Ibi ni iki? Ngo iki? Ni za muganga Mutabazi, bareka njye gusuzuma amashuri. Ariko agata. Yego yego. Uyu ni umutinganyi man. Wamuha. Wamuha. Yego ufunze man. Kufunze. Ngo iki? Bagutinye baragutinya. Abasanga mu gipangu. Ngo iki? Ngo iki? Kameze ngo. Birutse. Barirukanse. Fatarata biga ku musaza. Eh? Oya pesi ni ubuntu. Tumeze neza se. Bande bameka ubucari. Icya mbere ni ukwiga amafaranga, ubundi reka nkubwire. Mu buzima iyo ubayeho ukaramuka ushima Imana. Waje kwiga mu gace w'abana, nibyo mbere ko Imana izaza igufasha mu byo ukora n'akazi ukora. Ni uko ikumangushisha umugisha ku Mana, kandi izaza iguha umugisha. Ntugambere mbonye umuntu wifurira umugisha kuva wabo. Burya njye ngomba kumusura, reka nkubwize ukuri. Abamotari baravunika. Baraboneka. Sibyo? Turanabizi. Abamotari baravunika hasi hejuru. Sibyo? Umumotari, impamvu ngiye mbifuriza umugisha, umumotari abyuka saa 11, sibyo, za mu gitondo. Aze maze uzi moto? Saa 10. Njyewe Moto urayizi? Akara kabeshya. Moto. Gatsindwa n'Imana. Moto nayizi. Kavuki. Urayize amazina se? Moto. Iyo moto bayita ngo iki? Umumotari nta mutima mwe bahita saberisenga. Uhuye n'umumotari mwiza, ntabwo uhuye Mbese moto si ngiyi. Arahagaze, reka turebe arajya ataza kogasa. Ese bamukubaza mwishe. Bamukubaza. Tuyo dufashanye. Uretse ntabwo kumfasha. Bamukubaza. Irakase. Ntabwo yakwaka. Shyiramo contact. Irakase. Harimo tivore. Irakase. Imbaraga zawe. Za muganga mu Mutabazi Rwamanya. Asama ndebe ibintu bari mu kanwa. Asama ndebe. Cyangwa ndahaga se n'iki? Ya. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Aya, umeze neza ubushe. Reka da. Kireme. Ewe we. Kibereye Nyamirambo kuri hoteli ahantu. Ahangaha twibereye ni Nyamirambo. Kibereye. Iyi nkuru ya Kigali News, urumva? 250. Ku Murongo TV. Yego. Ni Ntashya TV. Ntashya TV. Amatsiko mutinganye matsi rwagukunze ra. Wowe wanywa uriya mutwe. Yego, ariko ntacyo abaye, ariko ni namwe. Dore bare umwana ashaka akazi nyashi. Ayiwe we, nyashi. Reba kintu wakoze, wanyujije muri iki gipangu. Iki? Iki gisipe giteye neza mbese. Uramugurira umu akoze ibintu cyangwa byaraze we. Nakuretse. Ikintu cyaraze bakabyara. Bazenyinjije muri Kigali News. 250. Ku Murongo TV. Bazenyinjije muri iki gipangu. Umva, nta muntu wazongera kunkoraho, nta muntu wazongera kumpamagara. Wazampamagara nka urambaza iki? Umushi urishifuze. Ayiwe we. Seyo. Umva, reka mbabwire, muganga, ndagiye. Ugiye haze mwatsi none. Do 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 n'umushu, do reba do undi mushu, do mushu, do umushu wawe. Wano karesha. Yawe na data. Ariko dore uriya hantu arimo kundebera, umubonye? Reka musanga aragurutse. Aragurutse, yagiye. Kanse ntabwo yazi ko namusangayo, ntabwo yazi ko namusangayo. Yewe we. Mbega amatsiko, mbega amatsiko nk'iyo dukoreye hano i Nyamirambo ntabwo bisanzwe rwose. Ibereye ryose hano muri kuhabona, ngira ngo twagiye ku duhoteli ukuntu tumeze fresh. Umva se. Matsiko. Ngiye muri lodge. Uzi ko nyana naniwe ngasiga afite yo lodge mu macumbi. Ugiye mu macumbi. Turagurutse. Mufate akava muheto, mufate sha. Ngaho da yarahera rahera. Mufate ku ngufu akava muheto. Rahera sha. Waretse. Abo hano. Bakavuga. Sigaho kabura umuheto. Sigaho kabura. Sigaho umuheto. Uretse kamaso. Ko nari amacumbi meza ameze neza i Nyamirambo. Agwicyo musenzi. Mwiza. I Nyamirambo badukeneye bazahaza, si ucumbitse. Mureke nigere muri lodge kwiryamira. Ngo iki? Mureke nigere muri lodge kwiryamira. Ngo iki? Uryama, uryama. Ibi ni ibiki? Ibi ntabwo mbizi ngewe. Ngajya kuri ajyayo neza n'abandi. Koma boss. Agiye muri lodge. Zana hano kapfuna umuheto, ndoke ndoke mukiriya hano. Uzi ko hano hari abakiriya bakavurwa. Ese njye ngiye kumubwira. Agiye mu mashyambure meza ari i Nyamirambo, akurahiye. Ikintu. Ajya muri Fogo Camp. Hano ni nibere ndetse se nongeye kureba icyo kunywa. Nyine nta kintu. Ngiye kuzana nuze yo kunywa. Enye. Nuze. Hano ni chambre z'i Nyamirambo nziza cyane. Niho hano muri Nyamirambo hari chambre nziza. Dore mushiki wawe. Yamaye. Wati kanyabyo baca amatsiko kinigeze ariko uriya muganga afite yewe ngo iki? Meze neza. Wambaze. Ajya akunda n'abagore bagenzi. Mati, mfite ikibazo kimwe. Abagore kutajya bakunda uyu mufashe kubera iki? Oya, uyu nguyu ni umwe, ni umuza mugenzi wanjye. Ni umulesbienne? Oya, ntabwo umulesbienne, ariko nawe ushaka kuzabijyamo. Sasa neza. Uyu mubeshya afite nyashi. Nyashi, nyashi na nyashi. Ayiwe we. Wabonye? Nyashi na nyashi, nyashi na none umva se umusore wari umbyinishije ijoro. Mva mwereke. Uyu musore yaho. Umva se, reka nigire mu cyumba, sibyo? Ufite n'icyumba se ujyamo hano muri lodge? I Nyamirambo. Cana amatara turebe. Ngaho. Aha ni muri salo. Ni iwanjye naho. Aha ni muri salo yawe. Reka mbereke no mu cyumba cyanjye. Aho uryama. Aho uryama. Burya Umukire. Burya uyu ni umukire se? Ni mu mwijima na amazi gahada. Amatara yaza kwaka. Ni mukuzi. Wabibonye? Aho ni iwanjye, niho ndyama. Uryama hano? Yego. Mu bagabo wazanye ubundi matsiko, ibintu urimo kugenda ukora, watubwiye ko ufite imbaraga nyinshi zigiye zitandukanye wakuye kuri muganga Mutabazi. Twabanje duheka, urumva birangiye, noneho matsiko ari mu mashambure meza, ubundi uzanamo abandi. Njye nzanamo abahungu bagenzi banjye, tukaryamana, ureba ko mba nashashije neza. Yego, uburiri bwiza rwose, nta kibazo. Uburiri bwiza, waba ureba ushaka kuruhuka, waza ukaruhukira ahangaha. Uruhukana n'abahungu se? Yego. Reka. N'abakobwa barabyemerewe kuza kuruhuka, yego, hari amashambure Hano meza. uryamana nabo se, icyo uryamana n'abahungu bagenzi Njye bawe? ndyamana n'abahungu bagenzi banjye se. Harimo na dushe hano hantu se? Yego, harimo dushe, harimo na tuwarete. Twereke turebe. Turebe. Nakora ukashaka kubeshya, niba uri umukire turabimenya. Muze mbereke na dushe. Burya n'abakire. Niba uri umukire yamenya data. Nashatse kunywa, dore nicara. Agatsindwa n'Imana. Dore nicara gutya, ngiye kunywa. Dore n'amazi washaka. Hano ndabona hari lavabo. Washaka, dore no gukaraba. Akaravabo kahari. Wasanga agiye koga. Sibyo? Hano hari lavabo. Sibyo? Hano ndabona hari Dore n'amazi. Byose birahari, ndabona byose birahari, nta kibazo hano. Dore ngiye no koga. Gusa agenda koga. Hano koga nawe Uretse ngo ntabwo arabyeka. Mwaretse. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Wambaye ubusa. Ntabwo bw'umuntu. Kirazira shwi ashwi da. Mva nkubwire, uyu muganga ibyakoze ninde ahora mwana mbera kuri TikTok, urumva ya Isiyaka Manaki. Nanjye ndabyiboneye amaso ku maso. Ngo iki? Ndabyiboneye amaso Ngo ku maso. muganga Mutabazi. Ngo Rwamagana akaso bwa mbere mwumvise. Ngagaruza ibyibwe, ngavura inyatsi, ngatanga imitungo, ngafite imbaraga zidasanzwe. Ngo hari abajya kora ugapfa. Abantwarira cano akampa imbaraga nanjye nkabatsira ko njye niragiza Imana yo mu ijuru. Ya Allah. Ariko n'abaganga Allah niwe nyir'impuhwe Imana wenyine. yavanye shitani mu ijuru imuzana mu isi. Ngo wasi gushira ishyano. Niko yavuze. Wishishe. Yego. Abazangandukira baza kwa shitani, bazajya kwa shitani. Sha, byatangiye mbona ari ibintu biri aho. Ashwi. Inkuru yacu isorezwa. Twitahire.